muraho neza kandi murakomeye mukomeje gukurikira yutubi cano yanjye iyi nzu ya kadasiteri mbazaniye ni inzu nziza inzu igurishwa inzu iri i kanombe hafi no kwa habyarimana munsi yaho gato ahantu muri karitsiye nziza buri buze kubibona iri viyayipi aha hantu ni heza iyi nzu iragurishwa iyi nzu rero tugiye kuyitembera mubashe gusobanukirwa buri kimwe cyose ku iyi nzu iyi nzu ifite ibyumba bine ikagira saro na saramanje ikagira kuyizine moderne ikagira dushe na tuwarete eshatu ikagira n'amandegisi mu gikari buri kimwe cyose rero turaza kukibona ahangaha tugiye guhera muri saro mubashe kwihera ijisho we icyo usabwa ni ukureba buri kimwe kuko turayitembera turebe ndetse no mu makorodoro hose hanyuma ubasha gusobanukira aho duhereye ni muri salo nkuko mubibona ifite salo nziza kandi salo ifite dizayini nziza nawe wavuga ati niba ntuye muri iyi nzu ntuye ahantu heza rwose wayibona urabona ko irakeye purafo ifite purafo nziza urabona ko ni purafo igezweho parafo ijyanye n'igihe turimo reka tugende turebe na turebe na naho kurira aho bita isaramange hanyuma tubashe kureba ku izina hanyuma turebe n'ibyumba mu makorodoro hose turahanyura tuze gusoreza ku manegisi ari inyuma mu gikari tusabwa waba uherereba videwo hanyuma ubashe gusobanukirwa hanyuma usure inzu hari iby'ingenzi warebye uje kureba umuhanda uhagera naho mu nzu mo ndakeka ibyibanze uraba wabibonye iyi nzu yubatswe yubatswe neza yubakwa ikomeye yubakishije amatafari ahiye ahangaha ni aho gushyira televiziyo urabona ko hafite dizayini nziza cyane aha niho gushyira televiziyo muri salama purizi antene aho kuzishyira hari sitaye ntabwo ariyo handuza ngo ujye kujya kumanika imigozi yo gushyiraho antene utubona inzu yawe oya byose tuba twari bitekerejeho hanyuma tukabishyira iyo binyuze mu gikuta urabona ko ahangaha ni ku izina moderi aho utubati duhari ndetse nawe gutunganyiriza imboga n'imbuto byose birahari urabona ko nayo irakeye cyane ntabwo wakubaka inzu nziza nk'iyi wihaye ku izina imeze nabi kandi umuntu aba ari muri saro cyangwa se muri saramanje areba ku izina riri mu gihe umuntu afite umushyitsi ari kumutegurira baganira yibereye muri ku izina tugiye guhera ko iki cyumba kiri winjirira muri salamanje iki cyumba akaba ari icyumba cy'abashyitsi nacyo gifite dushe na tuwarete yacyo ari nayo umuntu uri muri ashobora kuba yakifashisha urabona ko ari icyumba kinini kandi cyisanzuye ahangaha uri kuri iki cyumba ureba hanze ureba mu mbuga tugiye gukomeza tubashe kureba n'ibindi byumba aho turi buze kugera no muri shambure pesipare twibutsa ko iyi nzu ari nshya n'uyigura uyu munsi urayituramo ariwo wituyemo bwa mbere ni inzu ikomeye yubakishije amatafari ahiye yubakishije ibintu byose biri karite iyi ngiyi ni korodoro iyi korodoro iratugeza ku byumba by'abana itugeze no kuri shambure puresipare tugiye guhera kuri shambure puresipare hanyuma tuze gusoreza ku byumba by'abana iyi dushe ni dushe iri kuri shambure puresipare aho akabati kari ukwako akabati murakabona bakaberekana ko ndetse n'icyumba kikaba kiri ukwacyo urabona ko ahagenewe igitanda ni hanini cyane metero esheshatu zirenga ahantu hagenewe igitanda gusa akabati kagenewe kari ukwako dushe na tuwarete iri ukwacyo niyo mpamvu hano bahita masitarumu masitarumu igomba kuba koko ari masitarumu urabona ko gariderobe ziri ukwazo gariderobe iri ukwacyo ntayihuriye naho washyira igitanda uva muri dushe uza ahantu hari robe ugera hari igitanda nyuma dushe na tuwarete yayo ni iyingiyi tugiye gukomeza mu byumba by'abana hanyuma dusoreze ku manegisi ari inyuma mu gikari ari naho hari n'igikoni cyo hanze iyi nzu ntabwo ihenze ushobora kwiga mukavuga ati se mbona n'iyo nzu yubatswe mu buryo buhenze ubu n'ibiciro ntibyaba bihanitse cyane ibiciro ntabwo bihanitse cyane kuko nyirayo ibiciro wabihananuye abikubita hasi ubu ngubu miliyoni mirongo icyenda zonyine iyi nzu urayigura ibyawe kuri miliyoni mirongo icyenda inzu iherereye i kanombe munsi yo kwa habyarimana murabizi ko hariya iri ari karitsiye ari karitsiye nziza hafi n'ahantu hari imidugudu y'umuntu wubatse amazu menshi ashyiramo n'amakaburimbo iyi nzu iri hafi yaho cyane aha ngaha ni ahantu heza heza ho gutura hariviyo reka tugende turebe n'amanegezi y'inyuma hanyuma dusoza muhawe ikaze rero umwe kuri mwese mushaka gusura biremewe vizita aba ari amafaranga ibihumbi bitanu byonyine ku mukiriya tugiye kugendana bwa mbere hanyuma ukabasha kwihera ijisho nkibutsa ko tugutambagiza ku mazu yose dufite iyo ubishaka ugiye dukweretse udashimye cyangwa se kugira ngo ubashe kuba wagira amahitamo ariko ndabizi niba ugeza kuri miliyoni mirongo icyenda iyi nzu ntago iragucika kuko ni inzu nziza cyane kandi iri muri karitsiye nziza urabona ko karitsiye irimo ni karitsiye ituwe cyane hose haratuwe ni ahantu hafite umutekano ni ahantu wahurira na insekiriti ni uguza ugatuza uvuga ngo nta kintu cyane bagomba kwiba kuko ari ahantu hatuje hari sekirite hameze neza urabona ko inzu muzenguruka wayo nawo nta makemwa ni ahantu hameze neza nyirayo aba yarayubatse neza mu buryo bugezweho nzabagezaho imari nziza nzabagezaho imari ziri ahantu hose hatandukanye niyo mpamvu ntusaba niba utarakora sabusikaribu ngo ukande kukazogera ntusaba kubikora kugira ngo imari zose nzayashyiraho ujye ubasha kuzibona mu ba mbere hanyuma ubashe guhita ushobora kuba uyu munsi wa none utari bugure ariko ejo ukazagura ushobora kuba uyu munsi wa none ufite umuvandimwe wawe ukeneye kuzagura inze ejo ukazamuhuza nanjye hanyuma akabasha kwihahira ni karibu muhawe ikaze mbibutsa ko iyi nzu ishaka miliyoni mirongo icyenda ndetse mushobora kujya mu biganiro hakakuraho make cyane